Ikintu yamariye ni uko kuva natangira kwandikamo ni byinshi nungukiyemo kandi hari aho navuye hari aho nageze. Ubu ngubu ushobora kuba najya ahantu nifatira ifoto yanjye n'abandi muntu turi kumwe kubera ubumenyi nakuye muri Nyiramubande. Ikindi kandi ushobora kwikorera inkuru yanjye niboneye ahantu kubera ubumenyi nakuye muri Nyiramubande. Nkaba nifuza no kugera ahandi kure cyane najya no kuri radiyo nkakora mpereye muri Nyiramubande najya no kuri televiziyo.